Burya kurya neza ntibigombera kuba uri umukire cyangwa se umukene. Ndabizi hari abiyita ngo abakene, ngo nuko birira ubugari bw'imyumbati, ngo ese ngo tuburya icyumweru, tugakubita imyumbati tukayirya igihe kirekire. Kandi burya kurya neza bisaba ngo urye nyine iyo ndyo yawe, ujye uyiteka neza. Ubundi bwo kurya neza si ukurya ibyiza. Hari urya ibyiza ariko bigatekwa nabi, ntihagire akamaro bimugirira mu mubiri, ugasanga mbese nta n'ikintu, nubwo arya neza nta kintu bimumarira. Wowe urya neza, reba nk'ubu ibitera imbaraga n'ibyubaka umubiri. Ufashe ibi biryo urabiriye, nta kibazo ufite. Reka turebe ino videwo, indyo irimo yose ni indyo yuzuye, ariko hari ituzuye neza. Unyereke indyo irimo. Noneho irimo dodo, kandi dodo iri mu birinda indwara. Ibiryo bibuzemo dodo, injanga, iki, ese ibyo biba ari ibiryo? Hari ukurya neza ariko ukarya ibiryo biryoshye niko bitagufitiye akamaro mu mubiri. Reka turebe ino videwo. Urabona ibigori, ibijumba, amasamake, indyo neza iba yuzuye. Reba utu dufi, ye baba we, na kariya kagari, imyembe. Use nk'uru uri kurya imyembe niyo, wenda avoka nayo pana kurya yonyine. Reba izo capati. Iriya avoka ni iya nyayo, ariko kuyirya yonyine impossible. Reba icyo kirayi n'ikijumba bitetse mu ishaza, reba icyo kigori, reba utwo dusamage, oh, urebe ako kagari n'ako gasosi. Reba nk'uwo nguwo, ibibuto yujuje hariya ng'imyembe. Indyo yuzuye uragenda ucaguramo ibyiza uri kubona we, iba ariyo ndyo yuzuye. Ntugapfe kurya urya ibyo ubonye. Kora subscribe, ni kuri Bruce Keno nk'ibisanzwe. Haleluya! Murabizi njye nizerera mu Mana. Ubundi bwo Imana kandi ijya ibamera umugisha nk'uwo yamaye.